Nari hano, ariko amakuru nanjye numvishije nko mu ma 8:00 nyine bavuyemo. 8:00 z'ijoro? 8:00 za nijoro bavuyemo. Uwa mbere ngo yari yavuyemo kwa kane. Yaramaze iminsi 3. Undi ngo yaramazemo iminsi 5 akiri mwana, yavuyemo 8:00 za nijoro. Yumvise nawe? Uragiye nari mari zari ziri hariya, babazivanye mu nzira. Inki? Imotari turi kumwe hariya, nanjye nari mari, babazivanye mu nzira kabisa. Ewana, mbona abajeni kabisa baje n'umukomando. Ni abapolisi, ni abasirikare, ni Oya, iki? N'umukomando man. Ibisambo byari bimaze iminsi 7 mu mwobo cyangwa se rigore iri mu karere ka Nyarugenge imbere ya Se Sharire Rwanga Kiliziya, byaje kwiba umuturage umwe, agatwara telefone, undi agatwara igikapu kirimo amafaranga atazwi umubare. Byose byamaze gusohokamo. Ni mu gihe polisi yatangaje ko umwe muri bo yasohotsemo hashize iminsi 3, undi rero yasohotsemo mu ijoro ryo ku itariki 10 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2026 ku isaa 8 z'ijoro nibwo yaje kuba asohokamo. Nyuma y'uko polisi imaze kumenya amakuru avuga ko impamvu uyu wari wihishemo akirimo, yamenye ko hari bamwe mu bo bakorana bamwoherereza ibiryo muri uwo mwobo agashobora gukomeza kubaho, kuko ibi bikimara kuba, abajura bakimara kwiba aba baturage bakisha muri uyu mwobo, polisi yahise ishyiraho gahunda y'irondo, haba ku bashinzwe irondo ry'umwuga ndetse n'abapolisi basimburanwaga umunsi ku wundi kuri uyu mwobo. Uwa mbere akimara gusohoka amaze gutangaza ko asizemo mugenzi we akirimo kandi ko akiri muzima, bakomeza kurindira rero kuzageza iri joro ubwo yari amaze gusohokamo tariki 10 z'ukwa kabiri umwaka w'2025. Reka twumve icyo abaturage barimo gutangaza ku byerekeranye n'ifatwa ry'uyu mugabo ndetse n'ubutumwa no kugenda batanga bashimira polisi y'igihugu kubw'umufatanye no gukomeza kurinda umutekano w'abaturage ndetse n'ibyabo. Nari hano, ariko amakuru nanjye numvishije nko mu ma 8:00 nyine bavuyemo. 8:00 z'ijoro? 8:00 za nijoro bavuyemo. Uwa mbere ngo yari yavuyemo kwa kane. Yaramaze iminsi 3. Undi ngo yaramazemo iminsi 5 akiri mwana, yavuyemo 8:00 za nijoro. Amakuru se wumvise yuko yavuyemo, wari warumvise mbere yuko yagiyemo? Mbere wumvaga babivugaho iki? Numvaga babivugaho nyine ko ngo uwa mbere ngo yagiyemo apapuye telefone, uwa kabiri ajyamo apapuye inuza igikapu cy'amafaranga. Igikapu cy'amafaranga, yinjira bahungiramo hano bamaramo icyumweru. Nari mari hano ahagana mu ma 8:00 gutyo. 8:00? Wari uhari se cyangwa wayumvise nawe? Uragiye nari mari zari ziri hariya, babazivanye mu nzira. Inki? Imotari turi kumwe hariya, nanjye nari mari, babazivanye mu nzira kabisa. Ewana, mbona abajeni kabisa baje n'umukomando. Ni abapolisi, ni abasirikare, ni Oya, iki? N'umukomando man. Umukomando se, umukomando muri polisi cyangwa mu gisirikare? Umusirikare. Umusirikare yinjiyemo se? Yinjiyemo kabisa, yinjiyemo Aho ngaho ari mu kiraro? Kabisa, yinjiyemo hano wa boro. Yinjiramo ari umwe, yaje amuzanye kabisa. Ni ukuri? Aha. Wamurebaga? Namurebaga ngerwa. Uwo muntu yavuyemo ubona mbeze ate? Yari umujene ukiri muto uto ukuntu kabisa. Afite iki? Yari afite iki? Yari afite staff y'agashakoshi. Nuko Agashakoshi k'abadamu? Shakoshi iriya y'abadamu kabisa. Ikindi yari afite ni iki? Njyewe nkanjye wabashije kuhagera nkabanza nkareba ukuntu byari bimeze, kari ako gashakoshi gusa. Bamutwaye batehehe? Bahise bamutwara kabisa n'imodoka, bahise bamushyira muri Vigo, ewana bahita bakomeza. Urubyiruko n'abagenzi bagenda mu muhanda, urumva baba babasanze mu muhanda. Urubyiruko n'abagenzi se man, ni ukwitwararika, urumva nyine bakabasha kubasha kugenda bacunga ibyabo, kuko nyine abantu bameze nabi muri ino minsi, boro barimo baraziba. Urabona biterwa n'iki ibi bintu byo kuza ugashikuza umuntu, niba ari telefone, niba ari isakoshi, ntuzi n'ikirimo, ugapfa gushikuza umuntu gusa? Urabona biterwa n'iki mu mboni zawe? Bariya bakoboye baba banyweye ibintu byitwa ngo ni ibiyobyabwenge. Noneho barangiza bakumva ko bafite confidence zo kuba bagenda bashikuza umuntu amashakoshi, urumva? Ariko nyine leta ihagurutse kabisa babarwanya bigakunda man. Ni ukuri. Ubona babarwanya bate? Nk'umunyarwanda uvuga uti nanjye ndagira uruhare mu mutekano utureba, Nanjye igitekerezo batanga cy'uburyo babarwanya, ni inzego z'umutekano cyangwa natwe ubwacu abaturage twabigiramo uruhare? Abaturage tugomba gufatanya n'inzego z'umutekano, Mu buhe tugashyira buryo hamwe. nyine uko byumva? Ngewe uko Urumva mbyumva twafata. Njyewe uko mbyumva ni ukwitwararika. Ni ukwitwararika, icyo ni icya Urumva, mbere. Wabasha kureba aho ibyo bintu biri, ugatanga amakuru ku gihe, man. Urwo ni uruhare. Aha, icya kabiri ni ugutanga amakuru. Kugira Hari ukwitwararika kugira ngo ugabanye ibyago bishobora kukubaho. Hari no gutanga amakuru mu gihe hari icyo ugize ute Hari icyo ubonye ubonye. kitagenda. Kitagenda. Murakoze cyane. Uko niko mbyumva, man. Gira inama urubyiruko noneho, by'umwihariko iyi myitwarire tubona ku rubyiruko, ko nta musaza, nta mukecuru tubona wirukankana ibi bintu. Uru rubyiruko urarubwira iki? Bano bakoboyi bagomba gukura amaboko mu mufuka bagakora. Buriya nta kazi kaba ubusa, akazi kose ni akazi. Bagomba gukura amaboko mu mufuka bagakora. Katugushimire cyane. Nanjye umujene, nanjye nuko mba narazamutse, man. Murakoze cyane. Sawa sawa, ruba rwayogeje. Yego.